Amen. Reka dufatanye kuririmba iyi ndirimbo ivuga ngo: "Mana, nk'uko wafashaga ba sogokuru, ariko natwe ujye udufasha." Reka dufatanye hamwe, Imana idufashe nk'uko yafashaga ba kera, natwe itwongere imbaraga, iduhe ubushobozi, itwubakire amateka akomeye ku buzima bwacu. Amen. Mana, nk'uko wafashaga basogokuruza, niko natwe uzadufasha mu myaka iri imbere. Oh, niko natwe uzadufasha mu myaka iri imbere. Umuyaga w'ishuheri urawuturinda, uzatubera ubuturo budashira iteka. Uzatubera ubuturo budashira iteka. Kera bakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi. O, tugufite ntitwifuza undi murengezi. Imisozi itararemwa, isi itarabumbwa, uhereye kera kose uri uko wahoze. Uhereye kera kose uri uko wahoze. Imyaka 1000, Imana, ni myinshi kuri twe, kuri wowe iguhwaniye n'umunsi umwe gusa. O, kuri wowe iguhwaniye n'umunsi umwe gusa. Imyaka 100 iby'isi nk'amazi ahurura, bikibagirana vuba inzozi z'umuntu. Oh, bikibagirana vuba inzozi z'umuntu. Mana, wadutabaraga mu minsi ya kera, nanone uzaturengera kugeza kugupfa. Nanone uzaturengera kugeza kugupfa. Nanone uzaturengera kugeza kugupfa. Amen, amen.